Blandine mwana wanjye ko mbona udatuje wabaye iki? Udeze mama Ndabona utameze neza. Ndumva nameze neza sinzi kumeze. Biraza kugenda neza humura. Ahubwo mama ndashaka kuza gusohoka uyu munsi kugira ngo ndure mu mutwe numva nameze neza. Nta kibazo uraza kuganira na papa wawe. Oh yes daddy. Meze gute? Meze neza mukobwa wawe. Nyinshi cyane. Wari umeze ute muri iyi minsi? Meze neza. Ndabona warakuze. Baza none kurya wabishoboye. Ndago bikikunanira. Oya nta bintu byo kurya umuntu acyarya se nta bintu byo kurya ntabwo bikizweho. Meze gute se papa? Meze neza. Abakobwa arabanse. Ntabwo babyoroshye. Abakobwa bakunda abase rwose ndabibona. Neza. Akazi karagiye. Ngwakire n'iki gikapu mujyane mu nzu. Mvanemo agaki se daddy? Uremo karimo? Wewe ugeze mu nzu. Karibu. Stare. Makuru y'imishiri. Ni neza shiro. Karibuni. Stare. Pole na safari. Ko mbona mwese mwagize da? Tumeze neza nta kibazo twagize. Ubuzima bumeze neza. Bimeze neza. Yes, we. Ni karibu. Tuvuga shawe webazo yo sigiye wakubitiye ntabwo urarama iki cyana wagira kugira ngo umwice gakanya mani tutabonye yacu ikise cyapfarana kabi kajya kayondagaza akiramo amazi ndabona icyumba cyakurenza hani zuko ushaka kumwica narayabona nayakubaza amafaranga nayakubaza mani ubundi iki n'ibiryo by'amatungo byarashe twamusheshamo kayaduha we muri bande mani mushaka muri bande je murachaka iki mani je murachaka iki muchanga iki je we muri bande we muchaka iki uracyavuga se nano ntabwo nongera shikere vuba ceceka twumvikana sibyo muri bande uracyavuga ho ceceka muri bande we ceceka mbose pazo ujya gukina n'abakire wowe nta n'isoni wowe amafaranga aravuga wowe uski nawe urashaka gutuma nywa amazi tu niko sha ngiro kanguke sha urebe neza Eba neza kanguke urebe neza uracyavuga tuza mbose papa uramukire se mani nyine yarabigenje yarabikoze gute se ariko nizeye ko amafaranga yaguhaye yose mani bizagombera ko tujyana hariya nyine kumureba nose urabona iki kintu nyine mani birasaba yuko nza no kuwongera kumuhamagara nkamubwira uburyo ibintu bimeze si nk'uyu nguyu yaba ari kuzira iki koko suri yavuze tukakica bikarangira ujya guhangana n'abakire gute koko mubyo wanjye ndagaze niwe ndabura yarakure gute ibyo bicaye ko ibicaye muri ibintu bimeze nabi nyine mani yaravuze ngo abaduhaye makeya natwe turi kuntu nyine twakwirasa kumva noneho twebwe tuzamubwire ariko ntabwo ufate kimwe cya kenge urabura ufate kimwe cya gatatu ubonye ibyo twakoreye barabaniga bariya nyine tu genge zizana ubukama nawe nk'ubwo bishaka nawe n'ubuzana asubiza ariko wege tuza wowe tuza nta cya kabiri kimwe cya gatatu urafata oya jya ubyihorera wowe tuza ibindi byihorera Blandine amakuru y'iminsi
Amakuru ni meza. Safari yagenze neza se? Safari yagenze neza. Kubaza ko banzamuye no mu kazi. Imana ishimwe. Twongeye twariye kasa baranzamuye no mu kazi. Amafaranga baza kujya kuri miliyoni zize ku 9 basigaye baduhera. Imana ishimwe. Urumva ndago nakurya nkubwiza ukuri. Ntago warya umugabo mwiza. Aho ni sawa kabisa. Imana igiye atanze umugisha ibintu biraza. Nibyo. Kuko yongeye namusigara musenga. Nibyo. Kubona na Blandine yagize igihe cyo kujya ku ishuri, minerivare irakenewe. Guhigwa papa. Nawe tugomba gushaka uburyo ki minerivare uyibonamo. Ahubwo daddy ndashaka gusaba akantu, ndashaka kuza gusohoka uyu munsi, ndumva nameze neza. Nakumukisa mwana wanjye. Ntacyo nakwima. Rega nicyo ngukundira. Naye turatemberana ahubwo uyu munsi. Na mama we nawe yitegure. Naye dutemberana tujye kwishima ko umushara batwongeje. Nibyo. Ariko Blandine wabonye ukuntu asigaye angana? Ntabwo yarakuze cyane. Yabaye umukobwa mwiza. Yabaye umukobwa mwiza no ibyo kurya asigaye agira apeti. Nawe ikabyo daddy kwa kundi nawe. No kuganda no kujya kuri regime nawe ibyo kurya. Hoya ugomba kurya kuya tumuvura ugira imbaraga. Nawe wagira imbaraga gututariye. Ahubwo se daddy wanje twaganiriye nibagiye kwakira. Muzanira icyo kunywa. Cyangwa umukobwa wawe. Papa Blandine. Urabona ukuntu Blandine yakuze? Yarakuze cyane. Yabaye inkumi. Yabaye inkumi pe cyane kabisa. Uzi ko bura n'amashuri akuze abana? None. Internet si ikintu. Yewe. Fasi nawe waranshesheje gute mwabagahe agireka ko turi muri strago ndende muhungu sha ahantu twabagaze sha uko twibwa duhinga dutashya byari birebire ariko nyine bigoye ariko bishoboka sha nyine ntabwo biba byoroshye gusa muri Kigali nuko tubaho nuko bigenda biba bikomeye ntabwo biba byoroshye niko ubuzima bumeze. None se amakuru ya Mutoni Mutoni rero nayo ntabwo nzi amakuru y'uko yarashatse se. Mutoni se Mutoni naje gusanga gushaka mama atabizi bigoye pe ariko usanga bigoye. Reka twizere ko azamubona wenda. Rero ndabona amasaha agiye kandi hari ahantu mfite kujya. Ko hari abagabo bari baje hano se bagushaka baba bakubonye? Ndabazi. Reka mbinshyiye. Yego. Kaza mukageze se? Okay. Wisafa aho ndahumva cyane. Oya. Nimumwice ahubwo mukubite anoge mumugire indembe kabisa. Mugire indembe kabisa. Aya kumwica we. Kumwica hafi kabisa. Yamwe mukore gutyo tuvuganye ubwo muzambwira akazi nigasoza. Sibyo? Sawa.
sawa ubwo tuzagenda tuvugana n'ibindi. Boss wanjye mwiza. Ko noneho watinze kubyukara. Nese kade nongereye igihe cyo kubyuka se. Abantu ibintu byose mba nateguye ubundi ninjye mukora. Sicyo muhembera se? Sicyo muhembera se? Nawe mukozi mwiza wavuze. Ariko boss ubundi ngenzi no guceza najya mu gucereza urumva. So umva rero ibintu bikagenda neza. Nakwangaje ujye ukora akazi kawe sibyo? Yego boss. Ntago guceza arabona nyobeye ko dufite Titi Brown dufite sibyo? Boss ariko buriya navuye mu cyaro nshaka kuzareba Kigali yose wazanjyanye mu mujyi ajya kureba itaje. Hako nzamara ukwezi no kwishyura. Boss kureba etaje zigira ayuza narasa ahubwo bazakwereka ko tuzikura aho yango tuzi rwose ikintu umenyereka akazi ko mu mujyi oyani ushaka seni nakwereka ko ziva kugira ngo mutamike nakwereka ko bazibona sibyo akazi ko gute ariko stop ntukajye ukunda kwinjira cyane sibyo niko menyereye genda ugakora niko nakwangarije sibyo mwakoze sawa sawa. Bro none se ngo bimeze bite? Ese fizo ko burangiye nakumubwije ukuri bro man kakazi ngiye mbona ari amahitamo mabi kuko man uba wirukanga imihanda kwepana n'abakopu man bari hatari cyakazi mbona amahitamo mabi man dore nje mwanzuro nafasha ahubwo byaka kazi ngiye kugakebera ko nago polisi yajya ingenda abantu hose nkatikanyirukanga nkaho wajyandiye pusi n'imbeba amazi cyala ugiye kubaka amanayo none ntago ari kamanayo cyo ni igitekerezo cyiza uzi kuba muri no se ari kuri gukwepana n'umuntu wana uzi ngano hose nkase mu kanya aramfata ubu biranze ubaye kamanayo man gukorera ibihumbi bingahe man ku munsi ntago uri kumva ko ari amafaranga agaragara man uzi n'abantu bose mu buheruka kuhemukira uraryama ntago tuza man jewe man ibyo ngibyo ntago bibaho kuryama se ntutuze n'ibiki n'ubundi n'umukire uryamye muri cadastre uzi ibintu aba yarakoze uwo mukire no mukire man bro we guma mu kazi man ngiye kubona amafaranga reka nge nakatiye zo shi zose umaje kumarira boro none ngugiye ngo boro yatwanasumba ninda ariko reka uzi gukata bagukata hose ndi nyine niko kuguma mu kazi we guma mu kazi reka tuntu twikorera no buryo bwo kugusezera aka kazi nagakatiye man wangenda kazi ahubwo yakira gusomye ureke ibintu nk'ibyo ngibyo zana n'isomere ndi kugusezera man is boros nakati ase pazo ubundi reka mbanze mubaza akantu kamwe konyene sibyo tekereza nawe reba imyenda wambaye reba ibyangwe reba ubwanwa ufite sibyo wabigize ari kutajanga ma none ikigutabaje niyo nkasi iyo ubyiteretseho none narwibuka kujya kogosha kubera icyo ndiba bati ndicara mu kanya tuma kanya polisi iramfasha shatse kwigira nkazakama nayo suzi ngo twakora ari kamana musaza man ibintu uri kwitekerezaho byo nubukama nayo sibyo ahubwo genda urebe imana ya mufufu n'ufu sibyo ataza ibintu byo kwigira ngo utuntu two kuducika urabona twaduhombye ibiceri bigaragara na ibintu biri gutekereza man amafaranga tugiye kubona ntago ari amafaranga menshi yaguhindura ubuzima bwo amafaranga ni menshi si byose reka wangende mufatura muji nabonye ari kamana wasanga hana tuyoba